Akeye ryarera. Maguzanye. Maguzanye we nyana yimba. Yes. Yemba nahamagariye ubukiri he. Ntabwo nakunda. Fungaho. Fungaho. Fungaho sinjanye he. Fungaho ucishwa tugenda. Ingufuri iri he? Ku mugoroba ninde warayifunguye? Ni wewe. Ni njyewe. Ni wewe nyine. Zari imfunguzo zanyu mbika. Tugenda urebere mu ntaruka. Ubundi unjanye he? Ndavuze ngo cishwa aha ntabwo ndi kukwizera. Ejo peti ngo wewe ngo warugiye hehera. Zihorere bose ntabyo se. Ese Babuja agize gutya. Niba ari kubizi simbizi. Aba mpaye inoti y'1000 ngo nitahe ngo nitize. None se yakurukanye muri uru rugo ngo ni urwe. Nta bushobozi afite bwo kurugana muri uru rugo ko njye nabonye uri umwana mwiza. Ntabwo uri kunyizera sari cawe niba. Unjanye hehe mw'iki gitondo? Cishwa hanga uri kurubikira nde ko yinyoko yagiye uri kurubika ngo ninde uraza kurukura aha. Reka turugenda. Nyura aha nyura aha ariko wanyura aha ngaho hoshi hoshi hoshi. Kandi dore gutaniye karuka badatana n'amabara. Rero iyo nza nkakubura muri uru rugo no gushaka nkakubura nawe yararusohokamo akakurikiye. Ntabwo abantu bamubaje bafite umutima nk'uriya agira ngo ntabwo yarezwe gusa njye ndamutegereje ngo aze abashe kunsobanurira ibyo mu rugo ngo atinze kugera hano. Nagera hano ntumubwire ko yampaye inoti y'1000 byagaragara. Sha ntabwo ndi umwana njye ndi umuntu w'umugabo. Ushobora no kuvuga uti we nawe ndanabateranya wasanga uranashwanye ugasanga anyishizemo dore ko tutari tunameranye neza. Njye ndi umuntu w'umugabo mfite ukuntu nyoboraga mu rugo rwanjye kandi ndatekereza ibyo ndabigushiramo njye mfite ukuntu ndi bumwibwirire gusa wowe ntugire ikibazo. Mwiriwe. Yego. Kabimbiri bimeze bite? Bimeze neza. Makurura. Meza. Biracamo. Uyu urongera uragarutse wowe? Agaruka. Uragarutse n'ubundi? Agaruka. Rikata. Uzi iki gisaza nicyo hano ryari. Buri munsi aba ari hano. Ubu na mu gitondo menya yahabyukiye. Mama we. Nano ni wewe? Cyasirazi. Ni njyewe. Ma. Wewe mbe mwana wacu. Komera komera. Wari waragiye mwa. Kure gutya. Ni birebire. Yewe uraho. Ni wowe mugabo w'uyu mugore? Ni wowe wari warashanye n'umuhungu wanjye? Uranzwaye muranze ahangaha muhageze ku kibuga cy'umupira niho mwirirwa buri munsi. Ese mu muryango ko nta n'ibijya umpaga ahora hano buri gihe. Ehe. Aha ngaha ubwo niho yageze ku kazi, menya hano hari umushahara we, hari none se uhamwandikiye. Ye uko arahari? Sinzi iyo yagiye, menya yagiye mu bishyimbo hari bye, simbizi. None se mushiki wawe aheruka hano ryari? Guriya we wimuvuga, yewe uriya we wimuvuga, sinzi ibye rwose, mbona ari aho ngaho yasamye. Ni wowe mwari mwarajyanye? None sira uvuye waragiye? Ahubwo si wewe kumushorera muvuye. Sawa ngabo bireke ni birebire. Warumpagamye. Kubeshya. Umva ngo sikavugana na nyoko, umva mwana wa yewe. Nari nari ngukumbuye hata mwana wanjye, nari nzi ko wapfuye Sirasi mwana wawe. None se Sira ngaho mbwira mwana wa ubundi kugira bakwirukane byagenze. Cyahehe se mama kubizi komba niturije ubu napfikira mabuje cyane napfikira rwose. Ahubwo ni kwa kuntu umuntu aba amaze guhaga umuntu agahita afata imyanzuro. Ahubwo se mu rugo papa ameze ati? Iswara aho nasize agiye gushaka, nasize nawe yagiye gushaka amaguzanyo. Aheruka ngaha no mu bukwe bwanyu noneho kugira unabyemere. None baraje muransekeje cyane ngo muramushaka. Aheruka hano ryari nawe wamurongoye? Ahubwo se Magusa ari hehe? Ko yajyaga anaza kudusura ari he? Mumbwira ari he? Yazindukiye mu murima arahe, tuzanye uduti ngo kunyura hano ngo tutabavugishije, ariko mu by'ukuri twe tuzi ko yanyarukiye hano ngaje ngo kunywa amazi. Kandi mwa bagabo umuntu yajyaga aza gusura abantu hano bakabebe iki Kubera wowe ubayeho ute? Niwambwira ngo wari uvuye. Mva umugore mu cyaro yarangejeje pe. Murumuna wanjye yarabuze. Yarabuze mwana wanjye. Ko mutagiye kumushaka? Ahubwo niza ya telefone yawe dutelefone siko twumve niba yarabonye amaguzanyo. Ahubwo ndibutse telefone hari ahantu nayitanze, nari nabuze aho kuryama, nari nanasonze ndayitanga kugira ngo mbone aho kuryama no kurya byose. Mwana we noneho wararaga no hanze? Nararaga hanze, ngize amahirwe mbona umugira neza, birangira agatelefone nari mfite ka butushe nako nari nakaguze 500, birangira mise nkataha kugira ngo mbone aho kuryama no kurya, nari meze nabi. Mama wanjye wararenganye, ubu turabyirwa n'iki siko niba yabonye amaguzanyo? Nanone twe tugiye kwatisha umurima hano hepfo, nabije kurangira biciyemo neza, niko twanze kuvuga ngo tugiye kunyura ku rugo. Ahubwo uraza kudusuhuriza umukecuru. Ndamusuhuza rwose, yari amaze kabiri rigari no kumbaza amakuru yanyu. Ndamusuhuza nta kibazo mwirirwa. Ariko mwana wanjye kuvuga nungutaruka ntago wambwiye neza kugira bakwirukana uko byagenze. Uko byagenze? Umugore w'umucyaro se wamutwaye iki? Cya kigore cyiza kimbwira ngo kijyane kwa mudugudu umwana wacyo ngo mureme ntabwo ngo mubungabunge, sinenze ubwana bwo kubukungu. Abasore kuko iyo ubonye umuntu reka mubwire uriya mwana mbese undi wamugaruriye. Mama wanjye rero ugira ubuntu bwiza urugi kamubwira uko byagenze. Icyo mbwira mwana wanjye ni birebire sinzi ko ndabona aho mbihera. Mabuja mfite hano ni igisasu, ni mubi birenze uko ubitekereza. Simuzanye. Wari uri mu biro? Ndimo gukora hariya inyuma. Niko Sira, urabona iyi mbuga isa gute? Kuva mu gitondo kugeza iki gihe uracyakora iki? Kuko itari wakubura iyi mbuga. Utundi tuntu narindimo kanzana umweyo makuru. Utu ni utuntu turuta ino mbuga. Baburetse kugenda. Akira amafaranga yawe. Kose mabuja amafaranga niyo uri kumpa mu mezi abiri yose nkoze. Ariko Sira reka nkubaze. Uri kwibuka ya masahani wamenye? Uri kwibuka ya teramusi wamenye? Ibiyiko ntinamenye iyo biva. Imbabura kumena nakukanya. Gaze ni ugusiga uyikometse igashira. Rero ibyo bintu byose wangije nagenda gukatamo amafaranga yose ayo niyo yarasi yagora igihumbi menshi muhaye. Usigaye wifata nk'umwana koko. Umugabo inote y'2020. Umva nkubwiye ibikoresho byose wangije. Ayo mafaranga nguhaye kandi ni itike nguhaye kugeza iwanyu. Genda uzinge utwawubwira ndashaka undi mukozi nawe urananiye. Kugira ngo Nuko byagenze. Nuko byangendekeye ma. Mbega ngo urahura n'akarengane, mbega umugore mubi. Yewe mwana wa rero ntabwo ngomba kugusiga turajyana. Nta wundi mwanzuro wafata. Nta muntu sinari imana ngiye yandemye nk'abandi bose. Umwana nkura w'imfubyi tushagira ngo ave muri rugo agende. Uriya mwana ni namwikanye ntamushaka. Reba amasahani yose amadonda ibikombe ngaho iki kiba kiramenagura wagabanya amagambo ko wavuga neza wavuga ko uri umuntu w'umubyeyi koko. Rero ari ubwo vuga nka mushaka. Ntabwo umushaka. Uyoboye ahantu wavuye wowe se uburyo wari ubayeho. Uraza ujya kumugaraguza hagati tugagenda. Kugira ngo nanjye ndi mu bambi bazajya abagore batekereza abazima bumeze nk'igicucu mu mutwe. Gutekereza ntabwo umuntu aba adatekereza ahubwo reba ibintu bari guhomba. Ushaka ngo umukorere iki? Njye ntabwo nari mushaka hano. Yaramwirukanye uramugaruye. Umugarura rero uriya mwana mubona nk'utari hano. Byanda mwihembera byose ni ibintu bizaba biramumenyera. Ahubwo nibwo ajya kumushaka ntacyo bimubwiye. Kandi kumutuba no kumutuba ngo ntiwamwirukane. Uzabusohokamo. Wavura hazi kuko wari ubaye urakuzi. Kuzira umwana nk'uyu. Icyo utamujya arakora ibyo nshaka ntuzagira muhera. Turamenya ko umubyeyi wo ukajya kwiruhukira ngo kiranga. Genda. Toteza none ukizivana aha ntabwo kigiye kugisohoka. Iwanyu na cyane bagiye gifite igabo.